muraho neza bameze mute nyizera ko mumeze neza nanjye meze neza uyu munsi ndashaka ko tuganira ku kintu gisigaye gihenze pe kinagoranye kukibona cyitwa urukundo uyu munsi biragoye ko wabona umuntu ugukunda by'ukuri bitewe n'ibyo abantu benshi bimitse ngo natankorera iki ngese namukunda aho ndavuga nko ku ruhande rw'abakobwa abayifuza umuhungu ufite ikintu cyacyo cyose uzamukorera ikintu cyacyo cyose umuhungu nawe abahungu b'iki gihe umugani we yandirimbo ngo amaniga turasireyinga nabo basigaye bifuza abakobwa bakorera ikintu cyacyo cyose ako guys mureke dushyire agapira hasi sibyo kuba wakanga umuntu ngo ni uko nta kintu afite ibyo njye mba numva ari amakosa cyane kuko ntagahora agahanze umunsi ushobora kumwanga ngo ni uko nta kintu afite ejo ugasanga byaciyemo ugasanga umwifuje utari ukimubonye njye mba numva ku bijyanye na relationship nimba ukunze umuntu uko umusanze mufashe haba mu buryo bw'ibitekerezo ndetse n'uburyo bw'imikorere nimba ubishoboye mukore cyane mugere aho mugera ako kumva ngo uzicara gutunge man abakobwa nk'abo pe sinabarenganya kuko niko babatekereza ariko ntabwo nemeranywa nabo kuko mu isi bitewe n'aho igihe kigeze twese tuba tugomba gufashanya buri wese akeneye ubufasha bwa mugenzi we kugira ngo tugire nyine ibyishimo turemana hagati yacu nimba gukorera ikintu nawe kimukorera ariko se uzajya kumukorera ikintu wamusabye amafaranga yo gukora icyo kintu guys yaba ari ku ruhande rw'abakobwa twikubita agashyi yaba ari ku ruhande rw'abahungu tugabanye gusurenga bantu mujye mwibuka yuko imana yabaremye kugira ngo mukore cyane mudutunge mwa bintu ariko nyine bitewe n'uburinganire busigaye buhari twese tuba tugomba gushakisha kugira ngo duhurize hamwe tugire iterambere guys ku bijyanye n'urukundo bw'iyi minsi nicyo navuga ariko twese turakeneranye nta muntu ugomba gutunga undi nimba ubishoboye wantunga nimba ubishoboye nagutunga ntabwo ari ihame kuvuga ngo umuhungu azatunga umukobwa kandi ntabwo ari ngombwa ngo kwanga umuntu ngo ni uko nta kintu afite kuko ibintu ntibishakwa icyakoze nubona nta mu mutwe afite nta gahunda yo kuvuga ngo ndi gutekereza umushinga runaka aho ngaho pe uzamureke ariko nubona afite gahunda yo gushakisha ubuzima mani mufashe mushakishe ni we never know ejo hashobora kuba heza thank you guys ndabakunda.